Shalom, turagushuje kandi tugwaye ikaze wowe tubana ku isengesho ribahora official, cyane mwebwe abakoze subscribe cyangwa se s'abone, muhawe ikaze. Imana ibahe umugisha. Kandi nawe utarayikora ari ubwa mbere uje hano, tuguhaye ikaze kuri uyu muyoboro cyangwa se kuri iki gicaniro cy'isengesho ribahora official, gicaniro cy'Uwiteka. Karibu tubane mu ijambo ry'Imana kandi dusengane. Nubwo uyu munsi tuje gusobanura inzozi, tuzajya ducishamo dusobanura inzozi, kuko hano tubavugira iby'umwuka, kuko ni igicaniro cy'umwuka cyigisha iby'umwuka. Uyu munsi tuje gusobanura inzozi zo kurota wambaye ubusa. Kurota wambaye ubusa, abantu benshi bakunze kurota bambaye ubusa. Hariho uwabimbajije, bituma ngira ngo njye imbere y'Imana kugira ngo impe ubusobanuro bwo kurota umuntu yambaye ubusa. Tuzanye rero ubusobanuro bwo kurota umuntu yambaye ubusa. Nyine ubusobanuro bugira mu inshuro 10. Ubusobanuro bugira ku nshuro 10. Kurota wambaye ubusa tugiye kubisobanura mu buryo 10. Reka tubanze dusenge, duhamagara umwuka w'Imana kugira ngo abane natwe, kuko dusobanuza iby'umwuka wundi mwuka. Data, mu izina rya Yesu Kristo turaguhamagaye, ngwino ubane natwe muri uyu mwanya wo kurota inzozi, wo gusobanura inzozi zo kurota umuntu yambaye ubusa. Ntacyo twabasha gusobanura tutagihawe n'umwuka wawe wera. Ohereza umwuka wawe wera yambare umutima wanjye, umwuka wera yambare akanwa kanjye, umwuka wera yambare ibitekerezo byanjye, umwuka wera yambare njye wese, mu izina rya Yesu Kristo umwana w'Imana nzima. Umwuka wera ngwino unyambare, ntaba ari njye usobanura, ahubwo umwuka wera ari we usobanura ibyo nyine bibera mu isi y'umwuka ndetse mu isi y'inzozi. Ni wowe uzi ururimi rwitwa inzozi, ngaho kuko ukunze kuruvugiramo, ngwino usobanure, ntaba ari njye ahubwo abe wowe usobanura, mu izina rya Yesu Kristo umwana w'Imana nzima. Kandi buri wese uje hano ahabwa umugisha, kandi usobanura umwami umunyure ndetse asobanukirwe byinshi. Nawe umwuka wera umufashe gusobanukirwa byinshi, kuko urota umuntu yambaye ubusa. Reka byose bigushaka no kushima, mu izina ry'uwambwe agapfa akazuka, amen. Abantu benshi bakunze kurota bambaye ubusa, ntibasobanukirwe icyo baba barose. Ariko reka tubanze dusome ijambo ry'Imana, kuko inzozi twavuze ko ni ururimi rw'umwuka, kandi kurota ntabwo ubusobanuro bwo kurota ari buriya nyine, ahubwo kurota ni ukubona mu isi y'umwuka. Iyo uryamye usinziriye ushyizweyo, umubiri wawe usinziriye, ariko umwuka w'umuntu ntujya usinzira. Bityo rero kurota ni ukubona mu isi y'umwuka, mu isi y'ibitagaragarira amaso y'umuntu. Mu isi bitagaragarira amaso y'inyama niho uba wajyanywe ukabona ikiri kujya imbere muri iyo si itagaragarira amaso y'inyama. Iyo isi idakandagirwamo n'umubiri, ahubwo roho cyangwa se umwuka w'umuntu ubasha kubona ibiba bibera mu isi y'imyuka. So ku bantu babona rero, tuje kubasobanurira ibyo byo mubona. Igihe mwibona mwambaye ubusa biba bisobanuye iki? Kwibona rero wambaye ubusa tugiye kubisobanura mu buryo bugera mu nshuro 10 nk'uko tubibabwiye. Ariko mbere y'uko tubivugaho, ndifuza ko dusoma icyanditso tubona
mu byahishuwe igice cya 16 n'umurongo wa 15. Ibyahishuwe igice cya 16 n'umurongo wa 15 baravuga ngo dore nzaza nk'umujura, hahirwa uba maso akarinda imyenda ye kugira ngo atagenda yambaye ubusa bakareba isoni z'ubwambure bwe. Urumva iby'iri jambo riravuze ngo dore nzaza nk'umujura, hahirwa uba maso akarinda imyenda ye kugira ngo atagenda yambaye ubusa bakareba isoni z'ubwambure bwe. Imana ikugirire neza. Kurota wambaye ubusa rero ni ikimenyetso bwa mbere. Kurota wambaye ubusa, icya mbere ni ikimenyetso cyo gusuzugurwa, gukorwa n'isoni. Cyane cyane iyo urota mu nzozi wambaye ubusa uri mu bantu ukarwana no gufata ku myanya yawe y'ibanga. Kurota wambaye ubusa, ubusobanuro bwa mbere ni ikimenyetso cy'uko ubugiye kuba wakorwa n'isoni. Igihe ubona mu nzozi zawe wambaye ubusa uri mu bantu ukarwana no gufata ku myanya yawe y'ibanga, icyo ni icya mbere. Ni ukuvuga ngo mu gihe cyose inzozi zawe zizakwereka uri mu bantu ariko wambaye ubusa, ariko ukibona urimo urarwana ufite isoni, urimo urarwana no gufata ku myanya yawe y'ibanga, ni ukuvuga ngo isi y'umwuka ibirimo irakwereka ko hari igihe kigiye kukubaho ugakorwa n'isoni ziteye ubwoba ndetse ugasuzugurwa. Icyo ubusabwa rero ni ukugenzura ko ubuzima bwawe buhagaze n'aho ushaka kubwerekeza, ugafata umwanya wo gusenga, ugafunga, ukaburizamo umugambi wacuzwe wo gusuzugurwa no gukorwa n'isoni mu bantu. Kurota wambaye ubusa nanone, icya kabiri ni ikimenyetso cyo gutakaza ubwiza bw'Imana no gukurwaho icyubahiro cy'Imana. Igihe ubona wambaye ubusa ukajya gushaka icyo wikinga ku busa bwawe, kandi ni ikimenyetso cyo gutakaza amahirwe n'umugisha w'Imana. Ni ukuvuga ngo ibyo bintu biba bikwegere, biri hafi kukubaho cyangwa se bigiye kuzakubaho. Igihe urose wambaye ubusa noneho urimo urashakisha icyo wakwikinga ku busa bwawe cyangwa icyo wakwishyira ku busa bwawe, ni ikimenyetso cy'uko ugiye gutakaza. Ni ukuvuga ngo mu isi y'umwuka barakuburira bakubwira ngo ugiye gutakaza ubwiza bw'Imana, cyangwa ushobora kuba warabutakaje kandi ugiye gukurwaho icyubahiro cy'Imana cyari kikuriho. Igihe cyose ubona wambaye ubusa ukajya gushaka icyo wikinga kuri ubwo busa bwawe. Nanone rero ubonye iyo nzozi ugomba guhita wigenzura mu buzima bwawe, ugahamagara Imana kugira ngo wongere ikwambike ubwiza bwayo. Itangiriro 3 umurongo wa 16, aho ngaho reka tuhasome turebe aho tuvuze ngo ni ikimenyetso cyo gutakaza iki. Igihe urota wambaye ubusa ukirukanka ushakisha icyo ukinga ku busa bwawe, wumva ushaka icyo ukingaho. Tuvuze ko igihe uri muri rukanka ujya gushakisha icyo ushyira kuri ubwo busa bwawe ari ikimenyetso cy'uko ugiye gutakaza, ari ikimenyetso cy'uko ugiye gukurwaho icyubahiro cy'Imana, cyangwa se ugiye gukurwaho icyubahiro cy'Imana ugatakaza n'ubwiza bw'Imana, igihe ndetse ugatakaza n'amahirwe n'umugisha w'Imana by'ibyo wari ufite. Reka tubisome mu Itangiriro igice cya 3. Itangiriro igice cya 3 tubireba aho ngaho, kuko dusobanuza iby'umwuka ubundi mwuka
ari ryo jambo ry'Imana. Jambo ry'Imana ni umwuka. Itangiriro 3:6, Itangiriro 3:6 handitse ngo uwo mugore abonye yuko icyo giti gifite ibyo kurya byiza kandi ko ari ikigikundiro kandi ari cyo kwifuriza kumenyesha umuntu ubwenge, asoroma ku mbuto zacyo arazirya, ahaho n'umugabo we bari kumwe nawe arazirya. Amaso yabo yombi arahweza, bamenya yuko bambaye ubusa. Badoda ibibabi by'imitini biremeramo ibicocero. Urumva iri jambo riratubwiye ngo bamaze kurya kuri izi mbuto, amaso yabo arahweza, bamenya yuko bambaye ubusa. Badoda ibibabi by'imitini biremamo ibicocero. Nuvuga ngo aba bantu baje kwisanga ko bambaye ubusa. Kwambara ubusa kwabo kwari ugutakaza ubwiza bw'Imana, kwari ugutakaza icyubahiro cy'ubumana. None bisanga mu buzima bwo gushakisha uburyo bwo kwiremera ibicocero kugira ngo barebe ko batwikira bwa busa bwabo. Bafite isoni, bafite ikimwaro bitewe n'icyo bakoze. Cya kimwaro n'isoni mu kwireba bibateye isoni, bajya kwiremera ibicocero, bashakisha ibyo batwikira ku bwambure bwabo. Urumva rero kurota wambaye ubusa, uri gushakisha icyo wayambika cyangwa icyo watwikira ku busa bwawe, ni ikimenyetso simusiga ko ugiye gukurwaho ubwiza bw'Imana n'icyubahiro cy'Imana, ugakurwaho amahirwe yose n'umugisha w'Imana. Adamu na Eva bakimara kwibona bambaye ubusa, bahise batakaza ibyo bintu. Batakaje umugisha w'Imana, batakaza amahirwe yo kuba mu ngobyi ya Edeni, ahantu huzuye umugisha, huzuye ibyishimo n'amahoro. Batakaza kubaho, batakaza ayo mahirwe yo kuba muri Edeni, batakaza amahirwe yo kubaho neza, batakaza umugisha, bakurwaho icyubahiro cy'Imana, bakurwaho ubwiza bw'Imana. Nuvuga ngo rero kurota wambaye ubusa, uri gushakisha ikintu washyira ku myanya yawe y'ibanga, wenda umwenda iki, ni ikimenyetso rero ubusobanuro buhagije n'ubwo ngubwo tubabwiye. Imana iguha umugisha kandi Imana ikugirire neza. Bitandukanye n'igihe wibonaga mu nzozi zawe wambaye ubusa, uri mu bantu urwana no gufata ku myanya yawe y'ibanga. Uri mu bantu urwana no gufata ku myanya yawe y'ibanga, byo bisobanura ko ugiye gukorwa n'isoni. Bisobanura ko ugiye gukorwa n'isoni. Ibyo rero ni ibintu byo kwitondera, biratandukanye. Ikindi cya gatatu, iyo igihe urose uri kugenda mu muhanda wambaye ubusa, kurota uri kugenda mu muhanda wambaye ubusa nta soni biguteye, ni ikimenyetso kikwereka ko hari ibyaha ukora wamenyereye, ukaba ubikora mu ibanga nta muntu ubizi, noneho bikaba ugiye gushyirwa ku karubanda. Igihe urose uri kugenda mu muhanda wambaye ubusa ariko ukibona nkaho nta soni biguteye, ni ikimenyetso kikwereka ko hari ibyaha ukora wamenyereye ariko ukaba ubikora mu ibanga, noneho kiba kigiye ngo nta muntu uzi kubikora. Ibyo rero Imana ibigiye kugushyira ku karubanda. Bya bindi wakoraga mu rwihishwa, bya bindi wakoraga mu ibanga, biba bigiye gushyirwa ku karubanda. Aho rero uba ugomba guhita uhagarika. Niba uri umuntu udakunda guseba, kwirinda ukahita wihana, ukareka ibyo ngibyo wakoraga mu ibanga. Icyo cyari icya gatatu. Icya kane, kurota wambaye ubusa uri imbere y'abantu, bisobanura yuko uri vide muri wowe, nta kikurimo, uri empty, ntacyo guha abantu ufite, kandi uba ugiye gushyirwa ku karubanda. Ibyo wakoraga rwihishwa biba bigiye gushyirwa ku mugaragaro.
nongere nsubiremo. Kurota ni cyakane, ni uburyo bwa kane. Kurota wambaye ubusa uri imbere y'abantu, bisobanura yuko uri vide muri wowe nta kintu kikurimo, uri vide kabisa, ntacyo kubwira abantu ufite, nta cyo guha abantu ufite. Ubu ugiye gushyirwa ku karubanda, ibyo wakoraga rwihishwa bigiye gushyirwa ku mugaragaro. Icyo gihe nanone rero biba bisaba kugira ngo wisuzume mu buzima bwawe, urebe niba uri umuntu nanone udashaka kujya ku karubanda. Wegera Imana, wihane, wihindukirire Imana, ufata umwanya wo gusenga. Yobu igice cya 17 n'umurongo waho wa 11, aho ngaho niko twahabona ijambo rijyanye n'ibyo tuvuze yuko igihe cyose wibona wambaye, igihe cyose ubona mu nzozi zawe wambaye ubusa uri imbere y'abantu, ni cyakane turiho, uri imbere y'abantu, no kuvuga ngo nta kindi kiba kigiye kuba, ni uba ugiye gushyirwa ku karubanda, ibyo wakoraga rwihishwa bigiye kuba gushyirwa ku mugaragaro. Icyo gihe ni igihe ubonye wambaye ubusa uri imbere y'abantu, bisobanura ko muri wowe urimo ubusa, uri vide, nta na kimwe kikurimo, ntacyo guha abantu ufite. Ubu ugiye rero gushyirwa ku karubanda, ibyo wakoraga rwihishwa bigiye gushyirwa ku mugaragaro. Aho rero tugiye gusoma muri Yobu, hari aho turi bugende dusoma ibyanditswe kugira ngo usobanukirwe ibyo turi kuvuga, cyangwa se wumve ko ubusobanuro hano dusobanura ari ubwo kuri, kuko twifashisha ijambo ry'Imana. Yobu 17 kuva ku murongo wa 11 handitswe ngo, iminsi yanjye irashize, imigambi umutima wanjye wibwiraga ipfuye ubusa. Inumva ko ijambo rivuze ngo iminsi yanjye irashize, imigambi umutima wanjye wibwiraga ipfuye ubusa. Nukuvuga rero mu isi y'umwuka, igihe urota wambaye ubusa, birakwereka yuko ibyo wibwiraga byose bikurimo bihindutse ubusa. Birakwereka yuko ndetse ibyo wakoraga byose bigiye gushyirwa ku mugaragaro. Ibyo uba wibwira siko kuri, ubu ugiye gushyirwa ku mugaragaro kwa bya bindi wakoraga rwihishwa, ndetse Imana ikwereka ko nta kintu ufite cyo kubwira abantu. Icya gatanu, kurota uri kumwe n'umuntu umwe cyangwa babiri wambaye ubusa buri, icyo ni ikimenyetso cy'umwuka w'ubusambanyi. Igihe urose uri kumwe n'umuntu umwe cyangwa babiri ukaba wambaye ubusa buri, uri kubona uri kumwe n'undi muntu mu nzozi zawe, cyangwa se muri babiri, ni ukuvuga ngo wowe Imana irakwereka ko uriho spirit y'ubusambanyi, umwuka w'ubusambanyi ugiye kukwambara. Biba bisabwa kugira ngo ubyuke usenge, ufunge dayimoni, wirukane dayimoni y'ubusambanyi, uyirukane ku buzima bwawe mu izina rya Yesu. Atari byikwinjiramo ugasanga watangiye kuba muri ibyo bintu byo gusambana, cyangwa se Imana ikwereka ko ubifite ubibamo. Cya gatandatu, kurota nanone wambaye ubusa nanone ni ikimenyetso cy'umuvumo. Igihe urota wambaye ubusa buri ni ikimenyetso cy'umuvumo. 7, kurota wambaye ubusa nanone hano ni ukuba nta mirimo myiza ukora imbere y'Imana yawe. Ni muri make imirimo gukora ntabwo iba yemewe imbere y'Imana igihe urota wambaye ubusa. Nanone ibi nibyo Imana ibikwereka ko ahangani hahandi ubona wambaye ubusa buri ariko nta muntu muri kumwe. Ni ukuvuga ngo Imana irimo irakwereka ko icyo ni ikimenyetso cy'umuvumo. Kandi 2, irimo irakwereka ubwo n'igihe urose wambaye ubusa nta muntu muri kumwe, irimo irakwereka ko imirimo yose ukora itemewe imbere y'Imana. Ubwo kiba gisigaye uba ugomba gukosora imirimo wakoraga. 8, gutakaza
kurota wambaye ubusa twabivuze. Hariya mu byahishuwe igice cya 16 umurongo wa 15, gutakaza ubuntu bw'Imana, icyubahiro cy'Imana no gutakaza impano y'agaciro wari ufite mu buzima bwawe. Nivuga ngo igihe nanone ubonye urose wambaye ubusa, nanone bishobora gusobanura gutakaza ubuntu bw'Imana n'icyubahiro cy'Imana no gutakaza impano n'agaciro wari ufite mu buzima bwawe. Niyo mpamvu hano mu byahishuwe igice cya 16 umurongo wa 15, ibyashuwe igice cya 16 n'umurongo wa 15 hari ijambo twahasomye riravuga ngo 16 n'umurongo wa 15 hari ijambo twahasomye rivuga ngo dore nzaza nk'umujura, hahirwa uba amaso akarinda imyenda ye kugira ngo atagenda yambaye ubusa bakareba isoni z'ubwambure bwe. Cya 9 rero, kurota wambaye ubusa uri wenyine nta wundi muri kumwe, nanone bishobora kugusobanurira yuko ugiye gutakaza umwanya wari ufite, noneho wa mwanya wari ufite ugahabwa abandi bantu. Urumva kurota umuntu yambaye ubusa birimo ubusobanuro bwinshi, dutanze ubusobanuro butandukanye kugira ngo igihe urose wambaye ubusa wumve ko ari akaga. Utakambira Imana, ugenda ujya imbere y'Imana ubibwira uti, hawa muririmbyi waririmbye ngo ndagushakaho ubuntu, ntacyo nzanye mu ntoki kibasha kuncungura, simfite icyo naguha, nizeye umwami Yesu n'amaraso yavuye, ayo ndiwe niringira, dore nambaye ubusa, ndakwinginze unyambike, sinabasha kwikiza, ndagushakaho ubuntu, ntuhagire ibyaha, mutabazi negupfa. Igihe urose wambaye ubusa ushobora kuba nanone mu isi y'umwuka urimo urabwirwa yuko ugiye gutakaza umwanya wari ufite ugahabwa abandi bantu. Twasomye hariya mu Itangiriro igice cya 3 tubona ko umunsi Adamu na Eva bibonye bambaye ubusa, bahise batakaza amahirwe bari bafite, birukanwa mu ngobyi ya Edeni, barirukanwa baracibwa, batakaje umwanya wabo, batakaza agaciro kabo, batakaza amahirwe yabo, batakaza umugisha wabo. Ariko twavuze yuko kenshi na kenshi ni igihe wabona wambaye ubusa ariko urimo urashakisha ibyo wikinga ku busa bwawe. Icyo nicyo bisobanura. Ariko reka dusome nanone kino cyanditswe Samuel wa mbere igice cya 19 umurongo wa 24. Samuel wa mbere, Imana tutabare kandi tugirire ubuntu. Samuel wa mbere igice cya 19 umurongo waho wa 24. Ese urumva niba wararose wambaye ubusa cyangwa ukunze kugira izo nzozi, urumva udakwiriye amasengesho? Ukwiriye amasengesho mu izina rya Yesu. Samuel wa mbere igice cya 19 n'umurongo wa 24. Reka dusome. Ngo ahagaze yiyambura imyambaro ye, ahanurira imbere ya Samweli, arambarara hasi yambaye ubusa, yiriza umunsi akesha ijoro. Nicyo cyatumye bavuga bati, mbega Sawuli nawe ari mu bahanuzi. Ahangaha bumvise ibyizi ndozi, bambe ibyiri shambo. Ngo nuko ajya Inayoti
Irama, maze umwuka w'Imana muzaho nawe agenda ahanura kugeza aho yagereye i Nayoti i Rama. Ahagaze yiyambura imyambaro ye, ahanurira imbere ya Samweli arambaraye hasi yambaye ubusa, yiriza umunsi akesha ijoro. Nicyo cyatumye bavuga bati, mbega Sawuli nawe ari mu bahanuzi. Aha ni igihe Sawuli yakurikiraga Dawidi, uhereye ku murongo wa 18 muri iki gice cya 19 tuhabona Sawuli akurikirana Dawidi ashaka kumwica. Ahangaha ngo Sawuli atuma intumwa gufata Dawidi, zihageze zisanga umutwe w'abahanuzi bahanura. Samweli ahageze aho nk'umutware wabo, maze umwuka w'Imana aza ku ntumwa za Sawuli nazo zirahanura. Babibwiye Sawuli atuma izindi ntumwa nazo zirahanura, arongera atuma izindi ubwa gatatu nazo zirahanura. Bucye arahaguruka Girama ubwe arasukira ku iriba rinini ry'Isekemu, arabaza ati, Samweli na Dawidi barihe? Umuntu umwe aramusubiza ati, bari i Nayoti i Rama. Nuko ajya i Nayoti i Rama, maze umwuka w'Imana muzaho nawe agenda ahanura kugeza aho yagereye i Nayoti i Rama. Ahageze ngo yiyambura imyambaro ye ahanurira imbere ya Samweli. Urumva ko yahageze Sawuli ngo yiyambura imyambaro ye ahanurira imbere ya Samweli ariko yambaye ubusa. Ibi byari ikimenyetso kimusiga cyuko uyu yatswe umwambaro w'ubwami. Noneho umwambaro w'ubwami ukaba ugiye guhabwa nde? Dawidi, uwo yabindaga, uwo yashakishaga kugira ngo amwice. Cyari ikimenyetso cyuko we agiye kugira gute? Yambuwe umwambaro we w'ubwami ugiye guhabwa Dawidi, akaba agiye kwamburwa umwanya we ugiye guhabwa uwundi muntu. So iyo rose rero nanone wambaye ubusa, mwumvise ubusobanuro bugera mu nshuro 10, ni ikintu gikomeye. Ubusabwa gusenga ugatabaza Imana, kuko udasenze ibyo byose, bimwe muri byo twavuze, bishobora kuba mu buzima bwawe. Umva noneho nuvuga ngo dusomye nanone hano Yobu igice cya mbere umurongo wa 21. Hano turabona Yobu avuga ngo ati, nge navuye mu nda ya mama nambaye ubusa, azasubira mu nda ya nyingo, nzasubira mu nda y'isi ntacyo nzanye na nsubiranyeyo. So reka dusome uyu murongo, mbivuze mu mutwe kuko nari ngufite mu mutwe, ariko reka tuwusome neza tumve uko ubivuga. Yobu igice cya mbere umurongo wa 26. Yobu igice cya mbere umurongo waho wa 26. Uwiteka gutabare wowe wari umaze iminsi urota wambaye ubusa, Uwiteka kwambike mu izina rya Yesu. Izo nsobanuro zose zitandukanye twagiye dutambutsa, niba hari izo wisanzemo, biragusaba gufata igihe cyo gusenga, kinginga Imana kugira ngo igutabare, yambike isoni z'ubwambure bwawe. Yobu ati, navuye mu nda ya mama nambaye ubusa, nzasubira mu nda y'isi ntacyo nambaye. Uwiteka niwe wabimpaye kandi niwe ubitwaye, izina ry'Uwiteka rishimwe. Uwo ni Yobu wavugaga ati, navuye mu nda ya mama nambaye ubusa. Nanone urumva rero kuko utambaye ubusa ushobora kwisanga wamburwa ibyo wari ufite, ukamburwa umwanya wawe, kongera ugasubira mu buzima bwa bundi bwo hasi bwo mu busabusha. Niba kiba ari igihe rero cyo kurota, cyo gusenga, igihe wugarijwe n'inzozi nk'izi ngizi. Nanone rero cyanyuma ari cyo cya 10, itangiriro 20, itangiriro 9, 20 na 20, itangiriro igice cya 9, itangiriro igice cya 9 umurongo waho wa 20, itangiriro igice cya 9 kuva ku murongo wa 20. Turimo kuvuga icya 10 nanone, ubundi busobanuro bwa 10
bwo kurota wambaye ubusa. Yobu igice cya 8 itangira igice cya 9:20 handitswe ngo Nowa atangira guhinga ubutaka, atera mu ruzabibu, anywa vino yarwo, arasinda, yambarira ubusa mu ihema rye. Hamu se wa Kanani abona se yambaye ubusa, abibwira bene se bari hanze. Shemu na Yefuta benda umwambaro bawushyira mu bitugu byabo bombi, bagenza imigongo, batwikira ubwambure bwa se. Kandi kuko bari bamuteye imigongo ntibarora ubwambure bwe. Nowa arasinduka, amenya ibyo umuhererezi we yamugiriye. Hano turabyumvise ngo Hamu se wa Kanani abona se yambaye ubusa, abibwira bene se bari hanze. Nanone kurota wambaye ubusa. Kurota wambaye ubusa bishobora gusobanura yuko ugiye kuvugwa nabi, ukaba ugiye kuvugwa ibikuriho cyangwa se bitakuriho. Hano turabona ngo Nowa amaze gusinduka, amenya ibyo umuhererezi we yamugiriye, aravuga ati Kanani avumwe, azaba umugaragu w'abagaragu kuri bene se. Kandi ati Uwiteka ihimbazwe niwe Mana ya Shemu, Kanani abe umugaragu we. Urumva kurota wambaye ubusa bifite ubusobanuro bwinshi cyane. Niba wankurikiranye sinabisubiramo byose. Ushaka kugira ngo utabifashe, wakongera ugasubiza inyuma, ugatangira wumva ikiganiro kugeza igihe wivaniyemo ibyawe, bitewe nuko inzozi zawe zikwereka iyo warose wambaye ubusa. Wumvise rero icya 10 gisoje dusobanura ko kurota wambaye ubusa bishobora gusigura ko ugiye kuvugwa nabi, ukavugwaho ibikuriho cyangwa se bitakuriho. Ubwo rero ikiba gihari ni umwanya wawe uba ugomba gufata ukinginga Imana, ugasenga igihe ubona ibyo nzozi zikugaruje kandi zigenda zigaruka bya hato na hato. Imana birimo iravugana nawe muri biriya byose bigera mu 10. Ni wowe ugomba guhitamo, ukareba uko uhagaze, ukigenzura, ugafata ibihe byo gusenga. Nawe ukabavuga uti dore nambaye ubusa, ndakwinginze unyambike, sinabasha kwikiza, ndagushaka ubuntu, unyuhagira ibyaha, mutabazi nte gupfa. Ijambo ry'Imana Bibiliya iravuga ngo ababatirijwe muri Yesu Kristo tuba twambaye umwami Yesu. Kiba ari igihe cyo kugira ngo winginge Imana, wibwire ko wambaye ubusa kandi udakeneye kubaho wambaye ubusa, ahubwo ukeneye kwambara umwami Yesu, ukeneye kugira imirimo myiza, ukeneye kugenda. Data mu izina rya Yesu, reka dusenge dusose. Data mu izina rya Yesu Kristo, tumvise ubusobanuro bwo kurota umuntu yambaye ubusa. Ubusobanuro bugira mu ncuro 10. Muri izo ncuro zose mwami Imana igira neza. Abarose twambaye ubusa imbere yawe turatura kugira ngo mwami utwambike. Ntacyo twakora, ntacyo umuntu yakora. Icyakora yemera intege nke ze n'imbabazi ze, yemera intege nke n'ubutebwe n'ubunebwe bwe, akaba yizera imbabazi zawe. Aka kanya turi imbere yawe, ngwino utwambike Yesu, ngwino wambike uyu muntu warose yambaye ubusa, ngwino ukureho imivumo yose yatuma yambara ubusa, ngwino umutandukanye n'ibyaha byatuma agaragara nk'uwambaye ubusa, ngwino umucisha ukubiri n'umwuka w'ubusambanyi, ngwino umucisha ukubiri n'umwuka wo gukorwa n'isoni, ngwino umucishe ukubiri n'umwuka wo kwamburwa ibyo yari afite no kwamburwa umwanya ugahabwa abandi, ngwino umucisha ukubiri mwami no kwamburwa ubwiza bwawe, akamburwa icyubahiro cyawe, akisanga mwami ari empty, ari vide. Uyu muntu umubohore
twese tubohore dutisha ukubiri no kwambara ubusa mu buryo butandukanye mu izina rya Yesu Kristo umwana w'Imana nzima. Ibyapanze mu mwuka kugira ngo bamwe muri twebwe tuzagaragara imbere y'Imana ihoraho twambaye ubusa, reka biveho Yesu Kristo, kuko handitswe yuko ababatirijwe muri wowe tuba twambaye wowe, ngwino nkwambare mu izina rya Yesu. Uvuga uti mwami Yesu Kristo, nibyo koko nambaye ubusa, ndi imbere yawe ndakwinginze Kristo, ngwino unyambare kwa jina la Yesu Kristo. Nyambika imico myiza, nyambika ingeso nziza, nyambika agakiza kawe, nyambika inkweto zawe aribwo butumwa bwiza, nyambika ingofero ariko gakiza kawe, nyambika umukandara ariko kuri, nyambika ingabo inkingira mu gatuza ariko kwizera, gutwara inkota y'ijambo ryawe mu ntoki zanjye. Uwiteka nyambika, Uwiteka nyambika, wikwemera ko nambara ubusa, wikwemera ko mba vide muri nge, wikwemera ko ubwiza bwawe bunkurwaho, wikwemera ko icyubahiro cyawe kinkurwaho, wikwemera ko ntakaza umwanya wamaye mu izina rya Yesu Kristo umwana w'Imana nzima. Data ntabara, data ndengera, bwira Uwiteka gutabare, bwira Imana isumba byose gutabare, bwira Imana nyamana ikurengere, ikurinde gutabara, udatakaza icyubahiro cyawe, udatakaza ubwiza bw'Imana yaraguhaye, udatakaza umwanya wawe wari ufite cyangwa uko wafatwaga muri sosiyete. Ingingo Uwiteka asire kandi apangurure ibigupangirwa mu izina rya Yesu Kristo. Umutima wawe wambikwe Yesu Kristo, ubwenge bwawe bwambikwe Yesu Kristo, wewe umwuka wambikwe Yesu Kristo, ngewe umwuka nambikwe Yesu Kristo. Yesu ngwino nkwambare, Yesu nyambara nanjye nkwambare, Yesu Kristo nyambara nanjye nkwambare. Nge nawe tubumwe Yesu, nge nawe tubumwe Yesu Kristo, nge nawe tubumwe Yesu Kristo. Nanze kuba ndi vide, nanze kuba ndi empty kwa jina la Yesu mwana w'Imana nzima. Uwiteka nyuzuza umwuka wawe, Uwiteka nyuzuza ijambo ryawe, Uwiteka nyuzuza iby'agaciro muri nge mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo. Iyo cyashakaga ko nambara ubusa, imbaraga zanyambikaga ubusa, ibyo nakoraga byanyambikaga ubusa, tishu kubiri nabyo mu izina rya Yesu Kristo, tishu kubiri nabyo mu izina rya Yesu Kristo. Uwiteka nifuza gukora imirimo myiza, nkaba nikwije imirimo myiza, ngaho reka imirimo myiza ibe myinshi ku buzima bwanjye kuruta mwami, katika jina la Yesu Kristo, kuruta mwami ibyo nibwira nibyo ntekereza, mpa gukora imirimo myiza. Urakoze mwami, vuga uti mwami Yesu Kristo, mpa gukora imirimo myiza katika jina la Yesu. Mbashisha gukora imirimo yo gukiranuka, mbashisha kuba mu buzima bwejejwe, mbashisha kuba mu buzima bukiranuka, mbashisha kuba mu buzima bukora ibyo wifuza kandi ushaka mu izina rya Yesu Kristo umwana w'Imana nzima. Uwiteka mbashisha gukora ibyo wifuza, mbashisha gukora ibyo nshakaho. Urakoze kuko mbashishije, izina ryawe rihabwe icyubahiro, izina ryawe rishyirwe hejuru. Ncisha ukubiri n'umuvumo, vuga uti mwami Yesu, ncisha ukubiri n'umuvumo mu isi, ncisha ukubiri n'umuvumo w'abadayimoni, ncisha ukubiri n'umuvumo wa Satani, ncisha ukubiri n'umuvumo w'abarozi, ncisha ukubiri n'ikintu cyose cyitwa umuvumo ku buzima bwanjye. Urakoze mwami ko uncishije ukubiri n'umuvumo, ahubwo ukabunyambitse umugisha wawe n'amahirwe, ndetse ukabunyicaje mu mwanya wanjye ntawe uzankuramo. Ni mu izina rya Yesu Kristo nsumba amazina yose, amen, amen. Niba usenze iryo sengesho wizeye hari icyo Imana Data ikoze mu bugingo bwawe no mu mwuka wawe, irakwambitse. Gubwa neza, Imana iguha wari utarakora sabone cyangwa subscribe ku isengesho ribohora official, rikore cyane. Tujye tubana nawe hano ku isengesho ribohora. Abajyaga kujya kubadushakira ku isengesho kuri Senga Ubohoke, Senga Ubohoke ntabwo tuzongera kuyikoreraho, tuzajya dukorera hano ku isengesho ribohora. Imana y'amahoro ibahe umugisha. Karibu rero mugirirwe neza n'Imana. Kandi we wakoze sabone cyangwa subscribe, ntugende udakoze share ku bandi bantu ndetse na like. Mugubwe neza, mugira amahoro.